ngaha turaje Nyagasani twitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana iradukunda, ije kudukiza kuri uyu wa mbere w'icyumweru cya munani gisanzwe, tariki 3 Werurwe 2025. Ahantu tujya guhura n'Imana, buri wese ace bugufi kugira ngo twakire Imana ije dusanga. Isomo rya mbere tujye kwakira turisanga mu gitabo cya mwene Siraki, umutwe wa 17 umurongo 24 kugeza ku 29. Abicuza Uhoraho abaha kwisubiraho, kandi agatera inkunga abashidikanya. Garukira Uhoraho wanjye ibyaha, iyambaze uruhanga rwe ureke kumucumuraho. Garukira umusumba byose wiyame ubuhemu, kandi wamaganire kure igiterashozi cyose. Mu by'ukuri se hari uwasingiriza Uhoraho ikuzimu mu kigo cy'abazima batamusenga? Uwapfuye hari uwo yashobora kurata kandi aba atakiriho? Ufite amagara n'ubugingo ni usingiza Uhoraho. Urukundo rw'Uhoraho ni rwinshi, kandi impuhwe agirira abamugarukira ntizigira ingano. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 32. Nitwizihirwe tunezezwe n'Uhoraho kuko atugiriye imbabazi. Hahirwa umuntu wabara igicumuro cye, icyaha yakoze kikarenzwa amaso. Hahirwa umuntu Uhoraho adahamya icyaha yakoze, n'umutima we ntugire uburiganya. Nibwo rero nkwirezeho icyaha cyanjye, sinazinzika amafuti yanjye. Naravuze nti ngiye kubwira Uhoraho ibicumuro byanjye, maze nawe ntura umutwaro w'ibyaha byanjye. Niko ugenzereza umuyoboke wese kwiyambaje igihe cyose aje kugana. Naho amazi y'umwuzure yasendera, ntabwo ateze kumugeraho. Ni wowe bwugamo bwanjye, ukandinda amakuba, ugatuma mpanika indirimbo z'abarokowe. Nitwizihize tunezerwe n'Uhoraho kuko atugiriye imbabazi. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu yanditswe na Mariko, umutwe wa 10 umurongo wa 12 kugeza kwa 27. Muri icyo gihe Yezu agihagurukaho, umuntu aza yiruka amupfukama imbere, aramubaza ati, mwigisha mwiza, nkora iki kugira ngo nzabone ubugingo bw'iteka umurage? Yezu aramubwira ati, kuki unyita mwiza? Nta mwiza ubaho keretse Imana yonyine. Uzi amategeko: ntuzice, ntuzasambane, ntuzibe, ntuzahamye ibinyoma, ntuzagirire abandi nabi, urajye wubaha so na nyoko. Uwo muntu aramusubiza ati, mwigisha, ibyo byose nabikurikije kuva mu buto bwanjye. Yezu aramwitegereza, yumva amukunze, aramubwira ati, ubuze ikintu kimwe gusa. Genda ugurisha ibyo utunze, ubihe abakene, uzagira ubukire mu ijuru, hanyuma uze unkurikire. We ariko abyumvise arasuherwa, agenda ababaye kuko aratunze ibintu byinshi. Nuko Yezu araranganya amaso, abwira abigishwa bati, mbega ukuntu kuzinjira mu ngoma y'Imana biruhije ku bakungu. Abigishwa be batangazwa n'ayo magambo. Yezu ariko abibasubiramo ati, bana banjye, mbega ukuntu biruhije kwinjira mu ngoma y'Imana. Byoroheye ingamiya guca mu mwenge w'urushinge kurusha uko byoroheye umukungu kwinjira mu ngoma y'Imana. Abigishwa barushaho gutangara, barabazanya bati, ubwo se ninde ushobora kurokoka? Yezu arabitegereza maze arababwira ati, ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka, kuko nta kinanira Imana. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Ku bantu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka, kuko nta kinanira Imana. Bayoboke b'Imana, nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi. Ufungure buri munsi, ufungure buri munsi, ufungure abandi buri munsi. Ijambo ry'Imana buri munsi, ineza y'Imana buri munsi. Buri munsi uhure n'Imana, ikizakubwira ko uhuye n'Imana uzishima unezerwe, kuko ufite Imana, ufite byose. Iyo ufite Yezu ntacyo ububuze, kuko byose nyine uba ubifite. Amasomo y'inzu yacu duteguriye, turaza kuzirikana ku ngingo igira iti, ubuze ikintu kimwe gusa. Nawe urebe mu buzima bwawe ikintu ubuze, kugira ngo ugire ibyishimo, kugira ngo ugire amahoro, kugira ngo unezerwe, kugira ngo hirwe. Dore ko turi hano ku isi twitegura ijuru. Hano ku isi rero nta kindi duhashaka usibye guhashakira ihirwe, ihirwe rituganisha ku ihirwe nyakuri, ihirwe ry'ijuru. Ese hano ku isi watangiye guhitegurira? Urahiriwe? Urishimye? Ufite amahoro? Urabura iki kugira ngo iyo nzira y'ijuru uzayigeremo? Urabura iki kugira ngo iyo nzira y'ijuru uzayisoze neza?
urabura ikintu kimwe gusa. Akenshi ntabwo tujya twisuzuma, na niyo mpamvu usanga benshi turi kurwana, abandi tukaba turi kujya impaka ati ibi ntibishoboka. Nyamara uzasanga kenshi ni uko tubura kwisuzuma. Uramutse wisuzumye neza wamererwa neza, wabaho neza. Hari umuntu ngo wajya gutinya kujya kwa muganga kuko yavugaga ati ngiye kwa muganga ntibamburamo indwara, kandi bamunyemo indwara ubu byaba nyine birangiye natangira kwiheba. Ni bya bindi byine by'umupolisi uhagaritse ikinyabiziga mu muhanda ntabwo ashobora gukiburaho ikosa yabishatse. Rero ni ngombwa icyo tubura ni ukwisuzuma. Abantu benshi dutinya kwisuzuma ndetse no kwisuzumisha ngo hato tutaza kurabura, hato bitaza kutugendera uko tutifuzaga. Uko biri kose nawe wisatse ntiwakuramo indwara, urabura ikintu kimwe gusa mubyeyi. Iyo ntego rero ize kugufasha nawe wongere urebe ibintu ubuze, kuko ibyo byose ubuze ni ibishobora nyine kukuzitira. Ni ibiki bikuzitira ingoma y'Imana, ni ibiki bikuzitira ijuru, ni ibiki bikuzitira kwegera Nyagasani. Ibyo bintu bikuzitira rero biragusa kwisuzuma. Mutagatifu Yohani Mariya Vianney yavugaga ati abantu icyo tubuze, igituma dukena ni uko tudatekereza. Iyaba wacicaraga ugatekereza ukavuga uti harya ubu ngiye hehe, niki kifasha kugerayo, ndakoresha iki kugira ngo ngereyo, ukabitekereza ukicara ugatekereza ugafata umwanya muremure wo gutekereza, rwa rugendo warusoza neza kandi wageraho amahoro. Ariko icyo tubura ni iki? Kwicara tugatekereza. Nawe nanjye tuze kongera dutekereze, turebe harya urugendo rwacu ruragana hehe, ruzasoreza hehe. Kwicara tugatekereza buri munsi. Utekereza urabura ikintu kimwe gusa, cya kintu utajya utekerezaho nicyo rero wasanga uri kubura, ukaba utabizi, ukaba uri kujya impaka uti nyamara nitunganyije ndi umuntu mwiza, ariko urabura ikintu kimwe gusa. Icyo ni ikihe? Mu isomo rya mbere turumva Imana iturega icyo tubura, kwicuza. Niwicara ukicuza Imana izagutera inkunga. Bagize bati ngo abicuza Uhoraho abaha kwisubiraho kandi agatera inkunga abashidikanya. Amen, amen, amen. Kwicara ugatuza ukisubiraho, Imana ibikureba nayo. Ivanjiri twakiriye none turabonamo umukungu watekereje ku buzima bwe bwo hakurya y'imva, ubuzima bwo mu ijuru. Nuko aza asanga Yezu amubaza icyo agomba gukora. Kumvise uburyo Yezu yujuje amategeko yose, ibisabo byose arabyujuje nk'umukristo, nk'umuntu witegura ijuru. Ariko Yezu aramurebye abona hari ikintu yasize, ati urabura ikintu kimwe gusa. Yezu rero mu gisubizo amuhaye, amuha gutondagura inshinga eshanu. Izi nshinga eshanu aramutse zitondaguye, cya kintu abuze yahita akibona, ubundi akabona ubugingo bw'iteka. Izo nshinga eshanu rero nawe uhita uzumva, uraza kumva ko zigoye kuzitondagura, nubwo we yumvaga byose yarabyujuje. Ati genda. Iya kabiri, ugurishe ibyo utunze byose. Gatatu, ubihe abakene. Kane, ugaruke hanyuma uze. Icyanyuma, unkurikire. Abenshi mu gusesengura bemeza ko uyu mukungu ni inshinga imwe gusa yashoboye gutondagura. Yaragiye ntiyongeye kugaruka, ajya guca umuti wamperezayo. Izi nshinga eshanu zirerekeza ku kiganza, cya kiganza cy'inema z'Imana. Gatanu gasobanura inema, la grâce. Nawe rero izi nshinga eshanu muzitondaguye neza, wagira ihirwe, wagira inema z'Imana, wagira imigisha y'Imana, wabaho neza. Y'icyamunaniye utondagura izi nshinga. Ese wo mu Kristo bwawe izi nshinga ushobora kuzitondagura, cyangwa nawe utondagura iyi ya mbere gusa, izindi enye zisigaye ntiwongere kuzitondagura? Bavuga ko impamvu yatashye ababaye ngo nuko yari atunze ibintu byinshi. Ese ibintu byinshi yari amazu, yari amatungo, byari ibibanza, zari konti zipfinigiye by'amafaranga, byari biki yari atunze? Mu buzima bwa Kristo ibitubuza Imana, ibyo dutunze ntabwo gusa ari imitungo igaragara amaso, ahubwo nibyo dutunze nyine bishobora gutubuza ingoma y'ijuru, bitubuza Imana. Ibyo ni ibyaha, ibintu byose dukora, ubugome, bya bintu dukora tutari kumwe n'ab'ijuru, bya bintu dukora tukabangamira Imana natwe tukibangamira ubwacu. Icyaha muri makeya, icyaha gitubuza ijuru. Ubwo nibwo butunzi rero kenshi tuba dutunze butubuza Imana. Ongera wirebe nawe, niba nta bintu ufite bikubuza Imana, nibwo nyine uzataha ubabaye, kuko bya bintu kuva mu cyaha biragorana, kugira ngo ureke icyaha biragorana. Bigusaba rero imbaraga nyinshi, bigusaba kuzinukwa, kwigomwa, kwizitura, kugenda ukagurisha ukabitanga byose, ukongera ukagaruka noneho wikonoje mu ikuzo,
byose wabihagaritse bibi maze ukanyura mu nzira nziza y'ubutungane. Muri make uyu musore yarabuze iki? Yarabuze ijambo ubutungane. Kugira ngo ugere ku butungane rero bigusaba ko hari byinshi ugurisha. Ugurisha ubugome, ukagurisha umushiha, ukagurisha inabi, ukagurisha bwa burozi bwose, kugira ngo werekere Nyagasani koko umugororokere, kuko ntawe ujya mu ijuru adakeye atari intungane. Biragusaba rero kugurisha utuntu twose. Ibyo byose rero bikuzitira ingoma y'ijuru. Ibyo rero nibyo bituma tuba tubabaye, kuko ibyaha birababaza. Nta munyabyaha nyine wishima, yakwishima atese kandi nyine ibyaha bimubuza ingoma y'ijuru. Igihe cyose tutari kumwe n'Imana nta byishimo twagira, nta mahoro umunyabyaha. Mubyeyi, ube hafi, wongere utekereze nawe ku buzima bwawe bwa Gikristo, wongere utekereze ibintu byose uri guharanira. Ese nibiganisha ku ijuru? Turahihibikana na byinshi, ariko se harimo ijuru? Umuhanga nawe yavuze ati, mbere ya byose ujye ubanza ushakishe ijuru muri byose. Ingoma y'Imana n'ubutungane bwayo. Ubanza uvuga uti, harya ubu ibintu ndi gukora harimo ijuru? Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo w'umucuruzi, ngo yari n'umukristo ukomeye cyane, ngo akababazwa nuko ngo amaze imyaka irenga 50 abatijwe, ariko atarigera yishima mu buzima bwe. Ni umukristo, ni intangarugero, arafasha akora ibikorwa by'urukundo, ariko atarigera na rimwe agira ibyishimo mu buzima bwe. Nuko aza kujya kwa Yesu, bishoboke ko ari kujya gushengerera, kugira ngo abaze Yesu impamvu atarishima mu buzima bwe. Yabuze ibyishimo, afite byose nta na kimwe abuze, ariko abuze ibyishimo. Nuko ngo ageze kwa Yesu, ngo Yesu aramubwira ati, impamvu. Nuko aragenda ajya kwa Yesu agiye kumusaba ibyishimo. Yesu aramubwira ati, kugira ngo uhe ibyishimo biragusaba gucika ku ngeso mbi, biragusaba gucika ku busambanyi, ku bugugu no ku burozi, ubwicanyi ufite. Nuko wa mucuruzi yisuzumye abwira Yesu ati, Yesu, mu bwana bwanjye sindasambana, mu bwana bwanjye nta muntu ndiba, nta muntu ndahemukira, nta muntu ndaroga. Nuko arataha umunsi wa mbere. Ageze mu rugo, agarutse yongera kubwira Yesu ati, koko Yesu nyuma ibyishimo? Yesu aramubwira ati, reba mu nzu iwawe, abacuruzi bose bakomeye babitse ibintu iwawe, ababikije amapaki y'amatabi, ababikije udupaki tw'udukingirizo, ababikije ibikoresho byose byo kwica, iwawe niho babibitsa, kubera ko ari wo mukristo niho washobora kubibekera neza, kandi niho biborohera kugira ngo bicuruze neza. Wa mugabo ko yisuzumye asanga niko bimeze. Yesu aramubwira ati, nanjye nzaguha ibyishimo, ariko biriya bintu wabisubije ba nyirabyo, ariko biriya bintu bitakiri mu rugo iwawe, nanjye nibwo nzaguha ibyishimo. Wa mucuruzi aramubwira ati, Yesu, nawe urabona ko ibintu ari byo bintunze, ndamutse ririya soko naryakiriye, ndamutse ntabikebare abantu biriya bintu, nanjye ntacyo natoramo, sinakongera kubaho. Nuko nanone aragenda, ngo ageze iwe bimwanga mu nda, afata icyemezo cy'uko bya bintu byose atazongera na rimwe kubicuruza cyangwa kubibikira abacuruzi bene wabo bajya baza kubibitsa aho ngaho, byose abikura mu nzu ye. Nuko ngo asubira kwa Yesu aramubwira ati, Yesu, noneho nabirangije, ngaho mpa bya byishimo ubundi bitahane. Nuko Yesu aramubwira ati, hari agakarito kamwe wasigaje, nako genda ugakureho, ahasigaye ugaruke nguhe ibyishimo. Nuko wa mugabo ngo aramubwira ati, agakarito ko n'agakarito, aka gakarito ni aka databuja yansabye ko nzakimura igihe azaba yavuye mu mahanga. Ubu rero niwe ntegereje kugira ngo nzakamuhe nava mu mahanga. Nuko Yesu aramubwira ati, ngaho genda ukomeze utegereze kugeza igihe ako nako uzagakurira mu nzu yawe, nibwo uzagaruka ubona inkogo y'igishimo. Wa mugabo na n'ubu shebuja ntaraza kugira ngo amuhereze ka gakarito, ubundi agaruke kwa Yesu, Yesu amuhe ibyishimo. Bayoboke b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Hari ikintu kimwe nawe ushobora kubuze, wasanga nawe ufite agakarito ka shobuja wakomeje kubika, akakaba karakubuje ibyishimo. Ongerera ibintu bike shobuja, ongerera ibintu bashobuja babikiye, wanze kujugunya, wanze kureka, byose waroze ko bikubuza ibyishimo. Nicyo gituma rero uzava kwa Yesu nawe utishimye, kwamara imyaka 10 mu Kristo, 20, 30, 40, 60, yewe n'ijana ryageramo. Hari ikintu wabitse, ikintu cyashobuja, kagafuka kashobuja, kagakarito kashobuja, kwa dupaki twashobuja. Shaka ari udupaki tw'itabi, dupaki tw'udukingirizo, n'utundi twinshi cyane tukubuza iki, tukubuza ingoma y'ijuru. Ese mubyeyi, uzakora umwitozo
ninde musambanyi kurusha undi ari ugura agakingirizo kamwe, ari ucuruza udukingirizo? uzi kwibaza icyo kibazo? uzi ko ushobora kuba utica, nturuge, ntusambane, ntiwibe, ntubeshye, wuje amategeko yose, ariko wasanga ari wowe ucumbikira indaya, wasanga ari wowe ufite inzu indaya zikodesha, wasanga ari wowe butike yawe ariho harimo udupaki tw'udukingirizo, udukarito tw'udukingirizo, ari wowe ucuruza itabi, ari wowe ucuruza ibiyobyabwenge, warangiza ngo nturi umusinzi, warangiza ngo nturi umusambanyi, warangiza ngo nturi umubeshyi, kandi ahubwo ari wowe ucururiza abandi. Ari umucuruzi, ari umuguzi, ukize cyane kurusha undi ni uwuhe? Navuga ngo ukize ku ngeso. Ninde ukize ku ngeso y'ubusambanyi? Ari umucuruzi w'udukingirizo, ari umuguzi w'agakingirizo? Komeza ugenda ubyibazaho. Akenshi uzasanga mu buzima bwacu dukunze kwihindura abera, duti ngewe sinsambana, sindoga, siniba, sinica. Ariko se wasanga ibyicisho ari wowe ujya ubibika by'abayicanyi, wasanga ari wowe ugabura distribuwe, ari wowe abacuruzi b'ibikoresho byo kwa se kibanyuraho bakabibitsa iwawe kandi byaba. Uretse ongera isuzume arebe niyo nawe atagwa muri umutego. Ushobora kuba uri umukristo wundi w'indani, ushobora kuba uwihaye Imana, ushobora kuba ukora neza ibikorwa by'urukundo, ariko bikaza kurangira hari agakarito kihishe iwawe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo usinzira rero uburiri aba yigiza nkana. Ushobora kuba ufite akantu wabitse iwawe wanze kurekura. Ka kantu rero ako ngako niko nyirizina kazakubuza ingoma y'ijuru. Ureba ako kantu wagiye ubika, utundi twose aratujugunye, uri umuntu mwiza, ariko kantu wabitse, ako gakarito bikiye databuja wawe, umunsi umwe rero kazakubuza iki? Kazakubuza ijuru. Uyu munsi buri wese yipakururemo, wongere utekereze, urebe mu nzu yawe, urebe mu cyumba cyawe, nta bintu birimo bishobora kuba biri gukubuza ijuru, nta mafoto mabi yamanitsemo ashobora gukubuza ijuru yandi wanze kumanura. Ongera munsi y'uburiri, munsi y'igitanda, ku musego, tutose ugenda ureba, ushakisha, kuko wasanga utwo tuntu dushobora kuza kubuza ingoma y'ijuru. Kandi wowe wibwira ngo uti sinsiba misa, sinsiba amasengesho, ndi umuntu mwiza, amategeko yose ndayubahiriza, koko urayubahiriza, ariko uragenda ntongeye kugaruka kwa Yezu. Kubera iki? Shobuja ntaraza, niho ucungiye amaramuko, nibyo bikubeshejeho, nibyo bigutunze. Wongera uzirikana ushobora gutungira hano ku isi, ariko ukibagirwa ubukire bwo mu ijuru, nibwo bizarangira nta byishimo ugize. Ongera utekereze niba koko nawe ufite ibyishimo, kuko ushobora kuba uri mu nzu nziza ihenze ariko warabuze ibyishimo. Ushobora kuba uryama ku buriri bwiza ariko nta bitotsi ubona. Ushobora kuba urya neza ibiryo byiza ariko se byakungura iki niba nta peto ufite y'ibyishimo? Ushobora kuba usenga uri umukristo ariko warabuze ibyishimo, warabuze Imana, warabuze amahoro, warabuze Yezu. Biragusaba rero kugira ibyo ujugunya kugira ngo wakire ineza y'Imana. Ujugunye ibintu byose biri mu maso kugira ngo Yezu uri buryo umwakire, mugumane nawe, bityo akubera ubukungu bw'iteka. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.